cyangwa batsindwa mu ishuri ngo murabafasha bakazamura urwego ubundi gihamya wabona se nuko tugenda tuzana abatanga buhamya kandi umwana we ntago wamuzana gutanga buhamya ntago wamuzana cyangwa so kigereraho dukora nicyo nyankunda kubwira abantu gasanga nk'umuntu aricaye ntazi wenda n'inzira ijya kuri genuine niko kandi nkunda gukoresha kuko mu Rwanda nta hantu bwakwiruta utageze wabishatse u Rwanda ni ruto ni rutoyi ugasanga umuntu aravuga ngo abo bana barabeshya ngo ibyo bavuga barabeshya ukibaza umuntu uvuga ngo turabeshya kuko niyo mpamvu tuba turi hano dutanga nimero tukaranga ntaho dukorera ntabwo abantu bose twakira ari aba babaje kwifuza gusa hari nabo twakira baje kubaza information baje kureba no kubaza amakuru kandi rwose turayaguha kuko ibyo dukora dufite confidence ijana ku ijana dufite ubuhamya bwinshi ushobora no kuza ntutuvugishe nkatwe ngo tubaze ukaba wakwicara muri salo uhahurira n'abantu benshi ukamubaza se warwaye ute bimeze gute abantu rwose barakugira kuko nagenda nje kwivuza se bazamvura nk'ubu hari abantu benshi dufite baza gusa ngo ibi bintu ngo nzabikora koko ngo nge rwose nditahiye ugasanga abaye confisti cyangwa yemejwe n'undi muntu waje kwivuza cyangwa usanzwe wivuza bikanabereye rwose boneraho wongera utubwire aho mukorera ndetse na nimero z'abantu bashobora guhamagara kugira ngo babe babayobora ambere uko dukomeza ya nimero zacu ni 0782 40 92 64 nayisubiramo ni 0782 40 92 64 dukorera hari Kimironko ni hafi no kwa Kabuga kuri Interfose uciri akaburimbi ca munsi ya Beka Kimironko neza mwikona rihari tunaturanye n'ishuri ryigisha ibintu bya tourism iyo ugeze muri iryo kono itubona ibyapa byacu tugakorera na Rubavu imbere ya Koje Bank ndahazi mu mujyi yego rwose hakugiye umuhanda yego mwatugana ufite ibibazo navuze dufasha cyangwa se ukabushaka kumenya makuru wenda kugira ngo uzaza amaze kumenya makuru rwose ni karibu.